Sinzi nimba bino turi bubyite umwaku cyangwa turi bubyite ubwenge buke, gusa ni nyuma y'amasaha cyangwa iminsi itari myinshi hagiye hanze video y'umuhanzi Uworizagwira Florien wamamaye nka Yampano. Ni video y'urukozasoni yagiye hanze igaragaza we n'umukobwa cyangwa umugore we bari gutera akabariro. Ibi rero RIB yaje kubisuzuma, ikora iperereza, isanga mu ifatwa ry'aya mashusho uyu muhanzi abifitemo uruhare, niko guhita bafata umwanzuro wo kumuta muri yombi. Ubu tuvugana Uworizagwira Florien wamamaye nka Yampano arafunze, ari gukurikiranwaho icyaha cyo gukwirakwiza video z'urukozasoni ku bushake. Gusa mbere y'uko tugaruka kuri bino, ibuka ubanze kandi subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana nanjye mu zindi video. Amakuru rero atugeraho muri aka kanya arimo aravuga ko Yampano yamaze gutabwa muri yombi. Ibi bije nyuma y'igihe kitari kinini video z'uyu muhanzi ari gukora icyo twakwita nk'imibonano mpuzabitsina cyangwa ibikorwa by'abakuru, anafata video bikaza kurangira izo video zigiye ku karubanda. Ngira ngo musanzwe mubizi ko muri kino gihugu cyacu video z'urukozasoni zitemewe n'igisa nazo kitemewe. Ibi iki gihugu cyacu kibifata nko gushishikariza urubyiruko cyangwa rubanda nyamwinshi kwishora muri izo ngeso mbi. Niko rero baje gukora iperereza, baza gusanga mu ifatwa ry'izi video z'uyu muhanzi Yampano abifitemo uruhare kandi runini. Byagaragara ko muri iki gikorwa yari ari gukora yari abizi neza ko video ari kuyifata. Ubwo rero niko ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzacyaha RIB niko guperereza ku bijyanye n'iyi video, baza gusanga abifitemo uruhare, niko guhita bamuta muri yombi. Ubwo rero akurikiranyweho icyaha cyo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni kandi bitemewe. Ubwo rero mukomeze musengere umuhungu wanyu Yampano, murebe ko ibi bihe ari gucamo bitoroshye yabasha kuza kubinyuramo. Gusa icyo navuga njyewe ngendeye ku byo nabonye ni uko ibi bintu yakoze birimo uburangare kandi birimo n'ubwenge buke. Ibintu yakoze nk'umusitari twari tuzi ntabwo byari bikenewe. Kwifata ugafata amashusho uri gukora biriya bikorwa, warangiza ukaza no gushiduka yageze hanze, ibi ni ibintu bitari byiza habe na mba. Ikindi kandi rubanda bari kumusabira, barimo barasaba ngo Yampano aze gupimwa asuzumwe arebe nimba adakoresha ibiyobyabwenge, kuko bishobora kuba aribyo byamuteye gukora biriya bintu yakoze. Ubwo rero turacyakurikirana amakuru y'uyu muhanzi, ibindi tuza kumenya ku ifunga n'ifungurwa rye cyangwa bigendanye n'icyo amategeko ari bubivugeho, tuzabamenyesha. Mwebwe icyo musabwa ni ugukanda subscribe kuri YouTube channel yanyu, mugafungura inzogera kugira ngo muzajye mubasha kubana natwe mu zindi video tuba twabateguriye. Nkwibutsa, video nuyikunda ujye ukanda like, nubona hari mugenzi wawe yafasha ukande share nawe ayibone, kugira ngo tubashe gukomeza kubaka umuryango mugari w'Abanyarwanda. Njye wabagezagaho iyi video ndi MP Official, uyu muyoboro mugari wanyu ni Amashyi yose. Mukomeze mugire ibihe byiza, ciao ciao.